bisi yose tubanjije kuba twasohoza yaba abatuye mu Rwanda, yaba ari abatuye muri Uganda, Australia, Ethiopia, ndetse abo bose bakaba basanzwe badukurikira buri saa n'umunota. Ariko reka tubashe kuba twakwibanda kuri ibi ibintu biri kugenda bivugwa bitari byiza kuri M23 ikomeje kugenda yicirwa buri saa n'umunota, ndetse ikaba imaze kuba yakwemeza ko inaniwe ku rugamba ndetse igiye gushyira intwaro hasi. Bwana munyamakuru, nkawe w'umusesenguzi wabigize umunyamwuga, ndetse aho hakujya muri Congo muri Sake twumvishije ko M yabashije kuba yamanika amaboko ndetse ikavuga ko yemeye gutsindwa, we urabivuga gawiki? Njewe bwana Yuhi, icyo navuga ni uko M23 isumbirwe bikomeye. Ushobora kwibaza uti isumbirwe mu buhe buryo? Ushobora kumbwira ukuntu ingabo za SADC, ingabo zaba za Rwanda, ingabo za FDLR uburyo zifatanya mu kurwanya M23 harimo na SADC? Bwana Yuhi, ni ibintu bidashoboka cyane kumva ko M23 yakubita iyo mitwe, ndetse kugeza kuri izi saha aho ibintu bitari kuvugwa neza, ndetse emu mu gahinda kenshi cyane ndetse n'akababaro kadasanzwe ikaba yaje kwemeza ko mu minsi mike iraza kwemera igashyira intwaro zayo hasi. Kimwe nk'uko perezida Tshisekedi akomeje kugenda agira akanyamuneza gakomeye, akavuga ko ibyo yiyemeje agiye kuba yabigeraho. None nkawe nk'abasanzwe bavuga ko M yabashije kuba yatsinda ku rugamba, urabivuga wiki? Wabanyomoza wiki nkawe uherereye iyo hakurya? Ndacyo navuga bwana Yuhi, nuko ingabo za M23 zakomeje kugaragaza impungenge, zikomeza kugaragaza urwango guverinoma ya Congo ibanga, ariko ibihugu mpuzamahanga ntibyagira icyo bikora, bikomeza kurebera, bikomeza guta agaciro abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ariyo mpamvu abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ukomeza kwibona ko bakomeje guhohoterwa, bakomeje guhura n'abagambanyi batandukanye mu bice bitandukanye. Ese bagiye ikintu nkunda kwibaza, ndibaza ni perezida Tshisekedi hari ikintu na kimwe yagakwiye gukora cyatuma buri muturage wese yongera kugira agaciro ndetse no kugira ibyiringiro byo kubaho, cyane cyane agendeye ku byo yatangaje ubwe? Yemeje ko perezida wa Congo ari we muntu ukomeye kurusha abandi bose ku isi. Perezida nta muntu n'umwe utagaragaza kwikunda, birumvikana, ariko Tshisekedi we yarakabije, arangije ashyiramo no kuba yakwikunda kurushaho. Kuko niba afashe abamwe mu bayobozi ndetse n'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda akabagira abantu badafite agaciro, akabambura agaciro, akumvikanisha uburyo hagomba kubaho amatwara ndetse n'amahindura bashyashya, ibyo byose byatumye buri muntu wese yibaza bati ese perezida Tshisekedi byibura ajya aha agaciro abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, cyangwa bashaka kugira ngo ababaze ikiremwamuntu? Urakoze cyane rwose, ni ibintu utabasha kwiyumvishamo bitewe n'uko perezida Tshisekedi nta kindi arimo aharanira. Akimara gufata ubutegetsi yabanje kuba yazana ubwigenge mu baturage, ariko ubwo bwigenge bukabanza kuba bwabanza kurwanya M23, abandi baturage ba Congo badasanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda baza kuba bashyira hamwe n'ubutegetsi bwa Congo. Ndetse aho ibintu byatangiye kugenda bifata indi ntera ikomeye cyane, bikagenda bisapotingana, aho Wazirendo nayo yabashije kuba yasapotingana na Farides, ariko ibi ngibi ntibyigeze bigira agaciro. Ariko kugeza kuri izi saha igisirikare cya Farides gikomeje kugenda gihagarara neza, aho ingabo z'uburasirazuba bwa Congo nazo zikomeje kugenda zikora impinduka zikomeye cyane, ndetse na Afurika y'Epfo nayo ikaba ikomeje kugenda yifatanya na FARDC.
M23 ikomeje kugenda ikubitwa buri saha n'umunota utibagiwe muri sake za Kirorirwe ndetse na za Kibati ndetse kugeza kuri izi saha ntabwo twakwibagirwa ko n'ingabo zikomeye cyane zisanzwe zivuga ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse zikaba arizo muri FARDC nazo zabashije kuba zaburirwa irengero n'ingabo ebyiri bwana munyamakuru. Ayo makuru aricyo waba uyazi wo bitewe n'ibiri kugenda abivugwa hirya no hino wabasha kuba waca amazimwe icyo nakubwira yego icyo nakubwira nuko Perezida Tshisekedi ari umugambanyi ndetse mu bigaragara nuko Perezida Tshisekedi atigiye kuki kugira ngo uvuge ngo ni umugambanyi tweko nabyo tubona nshingiye ku byagiye bigaragara bwana munyamakuru ko Perezida Tshisekedi ubwe ari we muntu wagaragaje ko atishimiye ibiremwa muntu cyane cyane abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Sinzi impamvu utabona ko abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bahuritse ndetse banahohotewe mu buryo bukomeye, kuko magingo ya bamwe bavuga ko Perezida Tshisekedi yabaye umwe mu bagabo batigeze bishimirwa cyangwa n'ibintu bibabaje cyane. None mu byo tuzi byose tuzi ko amahanga amwe n'amwe yatangiye kugenda avuga hirya no hino akagenda agaragaza buri ruhande rufite amakosa urufite amakosa tuzi yuko kwari ubutegetsi bwa Kongo, ariko njyewe siko mbyumva, yuko ndizera ko bamwe batuje n'abandi bagatuza ntawabasha gushotora undi. Ababanza abandi mu gushotorana anabahe ikintu nakubwira cyo bwana Yuhi, ugomba kumenya abashotorana n'intuza. Abashotorana ni FARDC na Wazalendo bwana munyamakuru. Yego. None kugeza kuri izi saha ubu bari gutsinda neza, ubu bari gukora neza bitewe n'impamvu runaka. Byaguha irihe somo ku bari kugenda bahura n'ibibazo bitandukanye? Icyo nakubwira cyo ibibazo byo biraba ndetse n'abantu benshi bakagenda babivuga, ariko ikigomba gukorwa ntabwo ari ibibazo, ahubwo ikigomba gukorwa ni ibisubizo bwana Yuhi. Ariyo mpamvu bagomba kuyoboka inzira y'ibiganiro kuruta ibindi byose. Ubu noneho ubu ngubu emu ama makuru asohotse nuko igiye kwemera gushyira intwaro hasi, kwa kundi ko kuvuga ngo bazazishya hasi ariko babonye inzira y'ibiganiro ngo ntabwo biyakunda. Emu rwose ni ibyitangarije ngo emu nitangaje ko dashobora kuba inzira y'ibiganiro bwana Yuhi. Yego. Ibyitangaje kuki igitangazamakuru ngo duce agasuzuguro bwana Yuhi? Ntabwo basize kuba twakigaragaza, ariko bitewe n'uko yatangiye kugenda itsindwa anuko udashobora kugaragaza icyo gitangazamakuru bwana Yuhi. Tuzi yuko akenshi cyane amakuru amwe n'amwe aba atari ngombwa kugira ngo tuyacishe tugaragaze ibinyamakuru byasohokeyeho izo nkuru nk'izo ngizo, ariko tuzi yuko ko yatsinzwe ndetse yabashije kuba yakwemera gushyira intwaro hasi. Naribi bwana Yuhi, naribi rwose ku muntu w'umunyamakuru rwose wivugira naribi bwana Yuhi. Ubwo waba unyuzwe n'ibyo tukubwiye? Yego, turanyuzwe, wenda nubwo tutari cyane twubyari kuba byiza.